kubambonye bwa mbere cyangwa tutamenyeranye amazina ngira nitwa Semahoro Théophile ndu mugabo mfite umugore mfite nabana kandi ndakijijwe nkunda imana nkunda nabantu bayo rero iki gitondo mfite ubutumwa nahawe n'Imana bwo kubaza abantu ngo mbese wubatse ku rufatiro ki izina ry'Imana ya Israheli izina ry'Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo rishwe hejuru niryo zina duhimbaza iki gitondo niryo riduhaye kuramuka amahoro nikubwi neza y'Imana kubwo urukundo rw'Imana iduhaye kongera kuboneka imbere yayo kugira ngo kongere tuvuge neza yayo n'urukundo rwayo munyebere dushime Imana mu isengesho nyuma yaho turaza dukomeza ijambo ry'Imana Imana duhaye muri kino gitondo urakoze Kristo turagushimiye ko wazutse turagushima ko utakiri mumva turagushima ko wazukanye ububasha n'ubushobozi n'ubutware usibutse satana abadayimoni n'imbaraga z'umwijima zaturwanyaga ijambo ryawe ryarambwiye ngo waziribatiye igorogota ku musaraba turagushima rero kuko uri muzima turagushima rero ku butware n'ubushobozi ufite wabudusigiye waratubwiye ngo nitukwizera imbaraga n'ubushobozi n'ubutware tuzabihabwa gukwirukana imbaraga z'umwijima zirwanya ubwoko bwawe iki gitondoro duhagaze imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo tubwire abantu ibyo dutumye duhamagaye kubaho kw'Imana kubane natwe imbaraga za mwuka wera zidushigikire imbaraga z'umwuka wera zibane natwe n'abari twebwe tubashishwe nawe ibyo tuvuga byose nyemerera ijambo ryawe uriherekeresha imitsi mbitangaza abumva ijambo ryawe nyemerera ribakoreho abumva ijambo ryawe basubiye inyuma ijambo ryawe ribahindure kandi ijambo ryawe ntabwo rishobora kumara ngo risubire ntacyo rikoze niyo mpamvu niyinge yo kugiye kugendera ubwoko bwawe abatwumva batureba ndetse mwami nyir'ibihe bigere ku bandi batandukanye kugira ngo ijambo ryawe rigire icyo rikora imitima yabawe nayo ndasinze kugira ngo imbaraga z'umwuka wera zinyuzure kandi ntabaringe ntabari ubwenge rwanyu imbaraga mutima nyine binatekeje n'ibinasomye nibyo nifuza ahubwo nyemerera impagarare ndi igikoresho cyawe asiga ugeza abantu bawe ubutumwa kwa bigambire urakoze kwitegwe gukora iyo rutiye dusaba ryo twibwira kuko imbaraga zawe zikora muri twebwe mu izina ry'abatu bambye Yesu Kristo urakoze Yesu amen tubahaye ikaze muri uyu mwanya mwiza kuganira ijambo ry'Imana turagushimiye wowe uteza amatwi ubutumwa bwiza turagushima wowe wemeye gufata umwanya wawe wemeye gutanga amayinite yawe wemeye gutanga byinshi kugira ngo ufate uyu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana ndagushimiye ndabizi neza yuko Imana dusenga iza kuguha umugisha numva iri jambo ryayo ndagusaba ikintu kimwe cyoroshye kandi kitakugoye kugira ngo ubutumwa ufunguye ugerageze ubuso wumve bwose kuva butangiye ndetse kugeza burangiye kindi cya kabiri nacyo kitakomeye nurangiza kumva ubusangize abagenzi bawe ukurishe platform ukoresha zitandukanye rero Imana iba umugisha Imana ibagire neza kubambonye bwa mbere cyangwa tutamenyeranye amazina ngira nitwa Semahoro Théophile ndu mugabo mfite umugore mfite nabana kandi ndakijijwe nkunda imana nkunda nabantu bayo rero iki gitondo mfite ubutumwa nahawe n'Imana bwo kubaza abantu ngo mbese wubatse ku rufatiro ki wubatse ku rufatiro ki wubatse ku ruhe rufatiro wubatse ku ruhe rufatiro kuko imfatiro zo ni nyinshi hari imfatiro nyinshi abantu bubatseho ariko icyo nahawe nuko izo mfatiro zose zijya zisenyuka izo mfatiro zose zijya zikurwaho ariko nshaka kugutangariza haleluya nshaka kugutangariza ko hari urufatiro rumwe rutajya runyeganyega hari urufatiro rumwe rutajya rusenyuka ari rwo Yesu Kristo wapfuye akabambwa akazuka haleluya ndashaka kukubwira ngo wubake ku rufatiro witwa Kristo urufatiro rutanyeganyega urufatiro rudasenyuka urufatiro rudakangwa n'icyo ari cyo cyose urufatiro rwitwa Kristo nibwo ngukangurira kugira ngo wubakeho mu buzima bwawe turasoma amagambo aboneka mu twabwiza kwa na Matayo nibice nibirindwi umurongo wa 24 kugeza ku murongo wa 28 ubutumwa bwiza kwa na Matayo ibice nibirindwi
murongo wa 24 kugeza ku murongo wa 28. Hari amagambo atubwira ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare. Kandi umuntu wese wumva aya magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu iragwa kandi kugwa kwayo kwabaye kunini cyane. Turongera handi magambo aboneka nanone mu twumvise aho kwanditswe na Luka ibice 6 umurongo wa 47 kugeza ku murongo wa 49. Ubu twose kwanditswe na Luka ibice 6 umurongo wa 47 kugeza ku murongo wa 49. Hari amagambo ameze nk'ayo tumaze gusoma haruguru avuga ngo umuntu wese uza aho ndi akumva amagambo yanjye akayakomeza ndabere kuko asa n'umuntu wubaka inzu agacukura cyane akageza ku rufatiro ku rutare, nuko umugezi wuzuye uhururira kuri iyo nzu ariko ntiwabasha kuyinyeganyeza kuko yubatswe ku rutare. Naho rero uwumva ntabikore asa n'umuntu wubatse inzu ku butaka adacukuye urufatiro, nuko umugezi uyihuriraho ako kanya iragwa kandi kurimbuka kwayo kwabaye kubi. Mane tugire neza n'ayo magambo tugiye kuganira. Nari mbabwiye ngo nahawe ijambo ryo kubaza abantu bakijijwe, abantu bizeye Imana, abantu bakorera Imana, abantu bavuga ko bazi Imana. Ijambo rivuga ngo mbese wubatse ku rufatiro ki, wubatse ku ruhe rufatiro? Nimvuga ngo urufatiro, benshi bashobora kumbaza ngo urufatiro ushaka kuvuga ni iki. Ndaza kubigarukaho urufatiro mu buryo bw'ubumana, mu buryo bw'umwuka icyo bivuga. Ariko mu Kinyarwanda bisanzwe iyo tuvuga urufatiro tuba tuvuga iki? Mu Kinyarwanda gisanzwe iyo abantu bavuga urufatiro baba bavuga umusingi fatizo baheraho bazamura inyubako cyangwa bazamura inzu. Abantu bose bubaka, abantu bubatse bazi icyo bita urufatiro. Urufatiro ni umusingi fatizo baheraho barimo kuzamura inzu, barimo kuzamura inyubako. Ibi biratubwira iki? Biratubwira ngo ubukomere bw'inzu ntabwo biterwa gusa naho iteretse, nta nubwo biterwa gusa naho iri, ahubwo ubukomere bw'inzu, gukomera kw'inzu biterwa n'urufatiro yubatseho. Gukomera kw'inzu biterwa na fondasiyo yubatseho. Gukomera kw'inzu biterwa n'urufatiro bayishingiyeho. Gukomera kw'inzu guterwa na fondasiyo yayo kwimeze. Ni ukuvuga ngo inzu ishobora kubakishwa n'ibikoresho byiza ariko idafite umusingi, idafite urufatiro. Ndi kuvuga iyo nzu uburemere bwayo n'ubukomere bwayo no kuramba kwayo biba biri ntabwo biba byizewe. Ariko inzu ifite urufatiro rwiza, inzu ifite urufatiro ruzima, uba wizeye ko nubwo ibi twasomye haruguru byaza ntacyo bishobora gutwara iyo nzu. Kubera iki? Kuko iyo nzu ifite umusingi, ifite urufatiro, ifite fondasiyo. Rero no mu buryo bw'ubumana dufite icyo bita urufatiro. Reka mbabwira ngo urwo rufatiro ndi kubabwira nta rundi, urufatiro Imana yambwiye ko mbabwira ni urufatiro rwitwa Kristo. Haleluya.
urufatiro rwita Kristo nirwo umukiranutsi yubakaho gakomera nirwo umukristo yubakaho ntanyeganyege nirwo umukristo yubakaho ntahungabane nirwo umukristo yubakaho agahura n'ibiteye ubwoba agahura n'ibimugoye akahura n'ibimunaniza ariko kuko yubatse ku rufatiro rwutwa Kristo ntashobora kunyeganyega ntashobora gutinya ntago ashobora kugira ubwoba ntago ashobora guhungabana kubera iki kuko yubatse ku rufatiro rutajya runyeganyizwa haleluya dusomye amagambo muri Matayo 7:24 no muri Luka 6:47 bavuga ikintu kimwe kivuga urufatiro ariko bakabivuga mu buryo bubiri butandukanye ariko bwose bufite aho buhurira kandi bufite ubutwigisha Matayo avuga abantu babiri bagiye kubaka ariko bubaka inyubako imwe ariko yubatswe mu buryo bubiri butandukanye kandi ishinze ku rufatiro rutandukanye Matayo avuga aya magambo Matayo aravuga ngo hariho umunyabwenge wagiye kubaka inzu aravuga ngo inzu yanjye kugira ngo iyi nzu izaba ari inzu nziza ifite kuramba nzayubaka ku rutare haleluya nzayubaka ku rutare kuko ziko uru rutare ni inyubako ntagushobora kuzasenyuka n'umunsi n'umwe Bibiliya yambwiye aya magambo uyu munyabwenge ngaragenda yubaka inzu ye ayubaka ku rutare yari umuwari umugani yarimo guca yubaka ku rutare arangize kubaka inzu ku rutare ibintu byabaye nibi bikurikira ikintu cya mbere iyo nzu imaze kuzura haje icyo bitu imvura imvura iragwa iyo mvura imaze kugwa ikubita kuri ya nzu ntacyo yigeze iba kuko iyi nzu yari yubatse ku rutare Mana ishimwe kindi cya kabiri imivu iraza iratemba imivu iturutse ku misozi imivu iturutse ahantu hatandukanye iraza iratemba itembera kuri ya nzu ariko iyo mivu ntacyo yigeze itwara iyi nzu kuko inzu yari ifite fondasiyo yari ifite urufatiro yari ifite umusingi ukomeye iyo mivu ntiyagira icyo itwara ya nzu yanze ikomeza kuba amahoro masa Imana ishimwe kandi Imana itubwire neza ndazikwiye kuri icyo bivuze kindi cya gatatu Bibiliya yambwiye ngo imvura ikomeje kugwa nyuma yaho haza imiyaga ikindi cyabaye gikomeye hari umuyaga ukomeye ngo umuyaga nawo uraza urahuha umuyaga urahuha uraza wikubita kuri ya nzu birahuha urahuha ntacyo ngo uwo muyaga wigeze utwara iyo nzu kubera iki kuko iyo nzu yari yubatse ku rutare ariko nyuma yaho ngo yari ishinzwe ku rutare iyo nzu rero biratubwira ngo iki mu buryo bw'ibyo bivuga mu buryo bw'umwuka iyi nzu barimo kutubwira ni inzu yubatswe kuri Kristo iyi nzu yubatswe kuri Kristo uyu mukristo washingiye ubuzima bwe imizi ye ishingiye muri Kristo kwizera kwe gushingiye Kristo ubuzima bwe bushingiye Kristo imibereho ishingiye kuri Kristo kuba ushingiye kuri Kristo nubwo imvura yagwa mu buryo butandukanye nubwo imivu yatemba nubwo imiyaga yaza ntabwo ashobora kunyeganyezwa kubera iki kuko iyi nzu uyu mukristo yubatse kuri Kristo kandi Kristo ntabwo ashobora kunyeganyezwa nibi tumaze kuvuga haruguru haleluya Bibiliya irambwira ngo iki rero irambwira ngo undi muntu wa kabiri nawe aravuga ngo ngiye kubaka inzu nawe ahaguruka nk'uwa mbere bose no kubaka inzu imwe arangize uwo muntu yumva amagambo arangize ngarubaka arangize ngamaze kubaka ikintu cyabaye niki ariko yibagirwa kubaka ku rufatiro yibagirwa kubaka ku musingi ukomeye ngo aragenda yumva amagambo gusa arangize kuyumva aravuga ati nanjye ngiye kubaka ariko yubakisha ibikoresho bitari bya nyabyo mu yandi magambo yubaka ubuzima budashingiye kuri Kristo Bibiliya yambwiye ngo iki rero imvura arangije kubaka imvura nayo irongera iraza imvura iragwa imvura iragwa imvura iragwa imvura irangiye birambwiye ngo imivi nayo iraza iratemba itemba kuri ya nzu gatatu imiyaga nayo iraza irahuha ngo byose ngo byiraza byikubita kuri ya nzu ariko ikintu cyabaye gikomeye nuko ya nzu ngo kugwa kwayo kwabaye kunini cyane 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 niko birayambwiye kubera iki rero kababwire aya magambo nahawe aba bantu bose bumvishe amagambo y'Imana ariko barangije kumva aya magambo y'Imana bahitamo kubaka mu buryo bubiri butandukanye uwa mbere w'umunyabwenge n'uwumvishe aya magambo y'Imana arayakomeza ahitamo
ahitamo kubaka akurikije ibyo Kristo yavuze yavuze ngo tumwikomezeho tumuhanga amaso tuve kubindi dusage Kristo ngo yubaka kuri Kristo ibigeragezo biraza intambara ziraza ibimugoye biraza ibiteye ubwoba biraza ibimugusha biraza ibimunaniza biraza ariko ntacyo byamutwaye kuko yumvise ijambo rivuga ngo nubatse kuri Kristo kandi nubatse kuri Kristo ntacyo nshobora kuba haleluya ariko aba bandi nabuvisha amagambo y'Imana ariko bamare kuyumva aya magambo ntibayakomeza bakomeza kubaka ku buzima bwabo bene data nkiri ahantu nashaka kubibutsa iki kintu nshaka kubibutsa yuko ntibishoboka ko urufatiro rusenyuka ngo inyubako isigare ihagaze ntibishoboka iyo urufatiro rwasenyutse nizu cyangwa se inyubako nayo irasenyuka mu yandi magambo iyo umusingi iyo fondasiyo yasenyutse na wa muntu wo kuyubakaho na warasenyuka mu yandi magambo icyo abantu bishingikirijeho icyo abantu bubatseho iyo gisenyutse nabo ubwabo barasenyuka mu yandi magambo niba yari yiringiye ku buzima bwe imibereho ye kubaho kwe uyu munsi ejo hazaza he hashingiye ku byo atekereza no ku byo ateguye no ku byo yifuza iyo birangiye wa muntu nawe arasenyuka kuko nta gushobora gusenya fondasiyo kugira ngo icyubakwa gikomeze gihagarara ntibishoboka uyu ni Matayo wabivuze Luka avuga amagambo akomeye aravuga ngo ndashaka kubaha urugero nawe ameze nk'abo ngabo avuga aya magambo arababwira ngo abantu bose bumva aya magambo ya Kristo aya magambo ndi kuvuga bakayakomeza arababwira ngo ameze nk'uyu muntu nk'uwo twavuze haruguru ni umuntu wubaka inzu ariko mbere yo kugira ngo yubake inzu ntagapfa kubaka gusa dore ikintu akora haleluya aricyo nawe nifuza gukora aricyo nagutumweho ariyo message naguhaye kugira ngo ubwire ngo nawe niwe ugomba kubaka nuza kubaka inzu ivuze mvuga ni inzu y'umwuka cyangwa se ni ukubaka kuri Kristo ni uguha ubuzima bwawe Kristo ni uguha imibereho yawe Kristo ni ukwemerera Kristo akayobora ubugingo bwawe akayobora ubugingo bwanjye akayobora imibereho yanjye birambwiye ngo iki rero uyu muntu yabaye umuhanga yabaye umunyabwenge agiye kubaka inzu ngo yarabaje aracukura ngacukura hasi cyane ngageza ku rufatiro rwo ku rutare mu yandi magambo ku rufatiro rwo ku rutare ni iki yaracukuye agera kuri Kristo amaze kumenya ko ageze kuri Kristo ubuzima bwe abushinga kuri Kristo haleluya uyu munyabwenge yamenye ko ubuzima budafite Kristo nta buzima burimo yamenye ko imibereho idashingiye kuri Kristo imishinga idashingiye kuri Kristo imipango proje idashingiye Kristo ntabwo ziramba aravuga ngo kugira ngo nubake inzu yanjye ikomere ngomba kubaza ngacukura hasi cyane nkageza ku rufatiro ariko ku rutare mu yandi magambo mbibutse ariko uru rutare ndi kubabwira uru rufatiro ari Kristo yubaka kuri Kristo amaze kubaka nawe bibiliya yambwiye ngo nuko ngo imigezi umugezi uruzura haleluya umugezi uruzura mbibutse yuko nivuga iyi migezi nivuga iyi mvura n'ibigeragezo n'intambara n'amakuba n'ibyago n'ibiduteye ubwoba duhura nabyo muri iyi si mu buryo butandukanye sinshaka kujya mu detaye ku ntambara n'ibigeragezo ntabwo ibyo ndimo kwigishaho ariko ndakubwira ngo iki rero umaze kubaka kuri Kristo amaze gucukura amaze kugera ku rufatiro kuri Kristo imigezi yaruzuye imare kuzura yibwira yuko ishobora gutembana wa muntu wubatse kuri Kristo haleluya Imana tugire neza ngo ya migezi irahurura ngiza kuri yanzu ngo ntiyabasha no kunyeganyega ntiyabasha no kunyeganyeza yanzu ntiyabasha no kunyeganyeza wa muntu kuki itanyeganyejwe kandi yahuye n'imigezi imigezi itandukanye yari ikubise kuri yanzu impamvu ni imwe ni uko yari yubatse ku rutare kandi yari yubatse kuri inde kuri Kristo mbibutse yuko Kristo ni urutare rutanyeganyega nubwo imiraba yaza nubwo imiyaga yaza nubwo intambara zaza nubwo amakuba yaza nubwo ibikomeye byaza ntabwo bishobora kunyeganyeza Kristo mbibutse yuko bishobora ibigeragezo n'intambara byanyeganyeza buri wese intambara zikomeye zanyeganyeza abantu ariko ntabwo zanyeganyeza Kristo niyo mpamvu yavuze ngo twubake kuri Kristo kuko kuri we ntabwo hanyeganyega aravuga ngo hangwera kuza undi muntu wa kabiri nanone uyu niwe uko abivugaga uyu nawe yatekereje kubaka nk'uwa mbere ariko yumvishe amagambo y'Imana ariko ngo aravuga ngo nanjye ngiye kubaka
mani tugire neza ngiye kubaka ariko uburyo yubatsemo ngo yubatse ku butaka ngadacukuye urufatiro yubatse ku butaka ariko ntiyacukura urufatiro mwandi magambo yumvisha amagambo y'Imana ayafata minenenge afata karasanzwe ayumva ari inkuru zisanzwe yumva ari amastory yumva ari ubuzima abifata gutyo ntiyabyizera ntiyabiha agaciro Bibiliya yambwiye ngo iki rero amaze gucukura iyo nzu amaze gufuta ubufatiro ngo rubaka ariko nawe ibyabaye kuwa mbere nawe bimubaho ikintu cyabaye ni iki Bibiliya yambwiye ngo ngimigezi iraza ngo umugezi urahurura uyihururiramo yanzu imigezi yihururiramo iraza ngako kanya iragwa ngo kandi ngo kurimbuka kwayo kwabaye kubi ngo kwabaye kubi cyane kubera iki kubera yuko yanzu yuwa kabiri umupfafa wumva amagambo y'Imana ntayakomeze ntabwo yari yubatse ku rufatiro ariko Kristo bene data ndashaka kuvuga amagambo cyangwa nkomeze kuyiripwe Bibiliya yambwiye ngo iki rero uyu muntu uvuga niki turi mu itorero turi mu madini turi mu miryango twese twumva Kristo twese twumva ijambo ry'Imana uko wabishaka utabishaka twese twumva ijambo ry'Imana Hari abayumvira kuri radio, ku mateleviziyo, mu binyamakuru, mu matelefone, hirya y'ino batandukanye. Rero hari abantu bumva ijambo ry'Imana bakaryumva nk'ijambo risanzwe. Ntibari agaciro. Abo nibo biri atubwiye ngo bameze nk'abaswa bumva amagambo y'Imana ariko ntibayakomeze. Hakaba abandi batubwiye ngo abo bumva ijambo ry'Imana barangiza kuyumva ntibacukure ku rufatiro rudacukuye. Ariko hakaba n'abandi bumva ayo magambo uko twavuze haruguru ariko bamara kumva ayo magambo bakayashyira mu bikorwa. Ijambo ry'Imana rivuze bakabyizera baragiza kubyizera bakabishyira mu bikorwa abo ngabo rero niba uriya tubwiye ngo niba abanyabwenge bubatse kuri Kristo abo ngabo rero iyo bahuye n'ibibagoye n'ibibagusha n'ibibananije ntacyo bibatwara ntabwo bibahungabanya ntabwo bibatera ubwoba kubera iki kuko bubatse ku rufatiro ariko Kristo haleluya ikintu nakuyemo ndimo gusoma aya magambo nakuyemo ikintu gikomeye umuntu kugitike hari ibyo ashobora gufata nkaho ashobora gufata cyangwa se akibwira ko ari rwo rufatiro rw'ubuzima bwe hari ibintu bitandukanye abantu bafata nkaho ari rwo rufatiro rw'ubuzima bwabo muri byo twavuga ko ubuzima hari igihe abantu babona ubuzima bakabona ubuzima nacyo batwaye bakabona ubuzima nta kibazo bufite bakibwira ko ubuzima bwabo ari rwo rufatiro rwabo bubatseho hari abandi bakabiri bafata ubukungu bafite bakumva ko ubukungu bafite ari rwo rufatiro rw'ubuzima bwabo cyagatatu hari abafite imiryango bumva ko iyo miryango yabo ari rwo rufatiro rw'ubuzima bwabo hari n'abandi bafite akazi bumva ko akazi bafite ari rwo rufatiro rw'ubuzima bwabo hari abandi bafite imishuti n'abavandimwe bumva ko kuba bazifite ni urufatiro rw'ubuzima bwabo hari abafite amadiplome hari abafite ibintu bitandukanye hari ababikije mu mabanki akomeye hari abiteganyije abo bose bibwira ko ari rwo rufatiro rw'ubuzima bwabo hari n'ibindi bitandukanye ndashoboye kuvuga akaje kubabwira aya magambo Bibiliya yambwiye ngo iki rero ibyo byose maze kuvuga n'ibindi ntavuze bishobora gusenyuka izo mfatiro zindi zitari zubatswe kuri Kristo zijya zisenyuka mani tugire neza haleluya ifatiro zindi zose zubatswe zitashingiye kuri Kristo zijya zisenyuka zijya zinyeganyega ariko urufatiro rwubatswe kuri Kristo ntirujya runyeganyega ntirujya rusenyuka nta nubwo satani ashobora gusenya urufatiro rwubatswe umuntu yubatseho kuri Kristo ariko urufatiro umuntu yiyubatseho ubwe cyangwa yubatse ku bindi bitari kuri Kristo urwo rufatiro satani ajya rusenya cyangwa se ibintu bitandukanye rukabisenya urugero rumwe rufatika nuko COVID-19 hari ifatiro zitandukanye z'abantu yagisenya ariko reka mbabwire ngo abari bashinze kuri Kristo ntabwo bigeze bahungabana ntabwo bigeze banyeganyega kubera iki imizi yabo ifatiro zabo imisingi yabo yari yubatse kuri nde kuri Kristo Yesu rero ndakubaza ngo urufatiro rwawe rwubatse kuri nde mani shimu nshakuvuga ibintu bikeya nkajya gusoza umugaragu w'Imana witwa Dawidi yavuze amagambo meza muri Zaburi ya 11 aravuga ngo ifatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki impamvu yabivuze ni iki yari azi neza yuko hari ifatiro zijya zisenyuka hari ifatiro z'abantu zijya zisenyuka hari ifatiro abantu bubatseho zijya zisenyuka ariko aravuga ngo ifatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki
ndashaka kuvuga abantu bakeya bubatse kuri Kristo, ifatiro zabo bazigira Kristo, ibigaragazo byaraje ntacyo zabatwaye kuko ifatiro zabo zari zubatse kuri Kristo. Umugabo witwa Paulo yandikira Abaroma 10:8 umurongo wa 31 aravuga ngo none ubwo bimeze gutyo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu nini? Mu yandi magambo, ubwo twubatse kuri Kristo, ubwo urufatiro rwacu ari Kristo, tuvuga iki? Ikibazo ni iki? Aravuga ngo ninde wadutandukanya n'urwo rukundo? Mu yandi magambo, ninde wadukura kuri urwo rufatiro rwa Kristo? Azana ibibazo bitandukanye abantu bibaza, aravuga ngo mbese ni amakuba? Mbese amakuba yatuma ava ku rufatiro? Aravuga ati oya. Kabiri, mbese ibyago byankura ku rufatiro? Ati oya. Gatatu, aravuga ngo mbese ni ukurenganywa? Kurenganywa kuje nava ku rufatiro? Ati oya. Kane, mbese n'inzara? Inzara yagera ku buzima bwanjye nkava ku rufatiro? Arasubiza ati oya, ntibishoboka. Aravuga ati ni ukwambara ubusa? Kwambara ubusa kungezaho nava ku rufatiro? Ati oya. Aravuga ngo mbese amakuba mu kaga byankura kuri Kristo? Asubiza ati oya. Icyanyuma aravuga ngo mbese n'inkota yankura kuri Kristo? Ibyo byose aravuga ngo aya, byose ntabwo byankura ku rufatiro rwita Kristo. Ahubwo aravuga ngo ahubwo muri ibyo byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze. Mu yandi magambo, turushishwaho gutsinda kuko twubatswe kuri Kristo ari we rutaro rwacu. Bavandimwe, hari umuririmbyi wavuze amagambo yanesheje, yaravuze ngo nikomeze ku rutare kuko ahandi hose ni umusenyi gusa. Twikomeze ku rutare ariko Kristo kuko ahandi hose ni umusenyi. Ndavuga abantu babiri nsoza. Umugabo witwa Yohana, Yohana wanditse ibyahishuwe, yahuye yubatse kuri Kristo, ubuzima bwe abuha Kristo, yubaka ku rufatiro rwitwa Kristo. Bashatse kumwica mu buryo butandukanye, simbitindaho, ariko Bibiliya yambwiye ngo iki? Bari bazi ko bagiye kumwita ku rwitwa Patimo, akahapfira ndetse akagira kwiheba n'ibindi bitandukanye, simbitindaho. Ariko ikintu cyantandukanyije cyantangaje ni iki? Bibiliya yambwiye aya magambo igihe bari bazi neza yuko birangiye, ariko ageze ku gato wa Patimo yandika ibyahishuwe igice cya mbere were ku murongo ikurikiyeho avuga aya magambo. Aravuga ngo njyewe Yohana musangiye amakuba no kwihangana muri Kristo Yesu, nari iki kigo cyitwa Patimo bampora guhamya kwa Yesu. Ariko aravuga ngo ku munsi w'umwami Imana nari nibereye mu mwuka. Mu yandi magambo, nubwo nahuye n'intambara ariko kuko nubatse ku rufatiro rwitwa Kristo byatumye nibera mu mwuka. Nubwo bari bizeye ko ari igihano bantayemo, bari bizeye ko banjugunye, bari bizeye ko bagiye kunkomesha, bari bazi ko ngiye gupfa, bari bazi ko ngiye kwiyahura, bari bazi ko nzicwa n'inzoka n'imbeho n'inzara n'irungu n'ibindi bitandukanye, aravuga ngo ku munsi w'umwami Imana nibereye mu mwuka. Mu yandi magambo, abantu bose bubatse kuri Kristo, abantu bubatse ku rufatiro rwitwa Kristo, iyo ibigaragaje bibagezeho, iyo intambara zibagezeho, iyo ibagusha ibagezeho, ntabwo bibakoraho. Kubera iki? Kuko bibereye hehe? Bibereye mu mwuka. Bavandimwe, ndashaka gusoreza ahangaha. Bibiliya yambwiye ngo Daniyeli, muri Daniyeli ibice bitatu, umugabo witwa Saduraka, Meshaki na Abedenego bari bazi neza yuko niba bakangisha gupfa abanyamutaro ry'umuriro bazihakana Imana. Ariko basubiza umwami baramubwira ngo twebwe ubwacu Imana dusenga yadutabara. Babakangishije kubajugunya mu itanuro ry'umuriro, ariko kuko bari bubatse kuri Kristo baravuga ngo ntabwo tuzakangwa n'itanura, ntabwo tuzakangwa n'umuriro. Tuzakangwa n'iki? Kubera yuko twubatse kuri Kristo. Kuko twubatse kuri Kristo, umuriro ntacyo uzadutwara. Umuriro ntacyo wabatwaye. Kubera iki? Bari bubatse kuri Kristo. Soje mbabwira ngo iki? Paulo yasabira Abefeso, arababwira rero ngo kandi Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera, kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye. Kubera iyo mpamvu rero muzahabwa kumenya imbaraga za Kristo, imbaraga zikijyepfo, zikijyaruguru, imbaraga z'ubujyakuzimu, imbaraga z'ubujyejuru, imbaraga z'Imana. Tumenye urukundo rw'Imana ruto cyane uko bavuga. Kubera iki? Kuko yari yubatse kuri Kristo. Soze mbabwira ngo iki? Wubatse kuki? Wubatse kuri urufatiro. Niba ari urufatiro rwawe, ndakubwira ngo ruzasenyuka. Niba ari urufatiro rw'ibyo ubona, rujya runyeganyega. Ariko Paulo yayandikira Efeso, ababwira ngo mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Kristo niwe ibuye rikomeza imfuruka. Haleluya! Twubake kuri Kristo, kuko Kristo niwe rufatiro rujya rukomeza imfuruka. Bibiliya yambwiye ngo kandi akumenyesha ngo kuko
kandi nta rundi rufatiro umuntu abasha gushiraho keretse urwashuzeho arigo Yesu Kristo. Bavandimwe, mwikomeze kuri Kristo, ariwe rufatiro ruzima rutabasha kunyeganyiza. Imana igufashe, Imana ikugire neza. Wewe warucogoye, wewe warunaniwe, wewe warusubiye inyuma, wibazaga byinshi, shaka kubwira ngo niwe kuri Kristo, niwe rutare, niwe buye rizima, ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe kandi riba irikomeza imfuruka. Imana ibagira neza, Imana ibaganze, ongera wisuzume, ufate umwanzuro. Niba wari wubatse ku mafaranga, amafaranga yawe azagenda. Niba wubatse ku kazi, kazagenda. Niba wubatse ku buzima, bushobora gusenyuka. Niba wubatse ku bindi, byasenyuka. Imitingito yabisenya. Impanuka yagenda. Urupfu rwaza. N'ibindi bitandukanye. Siterabwoba. Aje kubabwira ngo asiranse iruta izo mu isi ni ukubaka ku rufatiro rwitwa Kristo. Imana iduhe umugisha kandi Imana itugire neza. Amen. Urakoze Kristo, urakoze ko ntandukije ubutumwa uko wabumpaye. Ndasaba kugira ngo ugende rugoko bwawe bongere bubake kuri Kristo. Ibindi bubatseho bitari Kristo bishobora gusenyuka, bishobora guhungabana, ariko wubatse kuri Kristo, wubatse kuri wowe, ntabwo ajya ahungabana, ntabwo ajya anyeganyezwa, kubera yuko utajya unyeganyezwa. Uri umunyembaraga rero. Ubwiza bwawe bugenze bwoko bwawe, kandi abari bacogoye ndabasengeye, abari baraguye, abari barabivuyemo, kubera yuko bahuye n'imiyaga, bahuye n'imiraba, bahuye n'ibikomeye, bongera bagaruke mu murongo, kubera yuko Kristo wenyine niwe rufatiro rukomeza imfuruka. Urakoze rero, witeguye gukora ibintu byose usabye, nibyo nibwira, kubw'imbaraga za bizinzi kwa mutwebwe, mu izina ry'uwatuwambiye Yesu Kristo. Urakoze Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagire neza.